Ikaze mwese abakurikira ibiganiro byacu mwese mukomere cyane mu Rwanda twongere tubasuhuze mwese abari ku rugamba rw'amahoro nongere mbibutse rugamba rw'amahoro ngira ngo uyu munsi ni umunsi w'ubwigenge tariki ya mbere kwezi kwa karindwi mwaka 2024 uri ntumwa ni itariki ngaruka mwaka ngaruka kwezi ariko kwa buri mwaka kwezi kwa karindwi ubwigenge ndabona ngo hazaba ngo hari ukwibohoza turaza kureba kwibohoza nyako ubwigenge nyabwo umunsi ndakuka mu Rwanda kuwizihiza yego habaye konji aho kubera ko ndafite umunsi bemera kandi bakunda ubona batawemera ariko urabona ko mu Burundi rwose bishimye ba cyinye batumunsi mwiza ariko se ko kubwigenge twabugezeho ubwigenge umunsi w'ubwigenge umunsi wo kwibohoza twaribohoje koko ababirigi barateruye bati do mwaharaniye ubwigenge inde mwigenge bintu dusigara mu bukoloni bukomeye cyane ubukoloni burenze ubukoloni kubibona hirya no hino muri Afurika murabibona hirya no hino ku isi ubwo bidafite igihugu kidafite demokarasi buri igihugu gikandamiza abene igihugu gifata abategetsi bafata imyanzuro ikakaye ko bayobora kubera kwenda babakanze cyangwa se babagize ibihahamuke n'ibiki byose ati dore turafata icyo gihe aba ubukoloni buvuye mu maboko yabagashaka buhake busigaye mu bukoloni bw'abategetsi abanyabitugu babategetse bumva ko bafite ijambo rikomeye kubera igihugu kubera ubwitonzi bwabo n'ubutama bwabo yankunda kubabwira rero benshi ngira ngo tujya dukunda kubipfa bati mwizerwa uraza ukavanga politike ukavanga na religio reka mbabwire impamvu isi ipfuye impamvu isi imeze nabi impamvu u Rwanda wendi wacu bipfuye bitameze neza nuko abakagombye kuba abantu bihaye Imana nyabyo kuko bacengeza amatwara ya Kristo nyawo bagendera mu murongo wa politike y'isi uvuga ngo nta rukundo ahubwo ni inyungu bakagombye gushimangira urukundo rwa Kristo bakubaka bati politike igomba kugenderwa yuko aho guharanira inyungu mbere ugomba guharanira urukundo rukazaza rwubakiye inyungu zikazaza zubakiye kuri rwa rukundo nyarwo rwa Kristo icyo nicyo turi kubura n'icyo kintu duhanganye nacyo muri iyi si icyo kintu duhanganye nacyo muri uru Rwanda dufite ibibazo byinshi cyane abihaye Imana bakibosa barayica bitwa abakristo bose narabyumvise muri iyi minsi ngira ngo murayumva y'ubukwe abantu henshi hari umuntu wanyandikiye n'umuntu wo mu ngororero ati ngiye numiwe ati ngiye mfite ariko nijya binyandikiye ariko zanzwe n'ubundi birumvikana ati indirimbo zose ubungubu zo muri kiliziya indirimbo zo muri ADPR zimbo z'ahandi hose ahamwe bashyiraga Yezu wahimbazwa agira gute ubungubu barahazana umuntu avuze bakahandi bakagenda bajoboramo Yezu Kristu koko Yezu Kristu buriya hari ikintu umuntu mutazi ndagira ngo turazogaruka ku uyu munsi buriya u Rwanda ruri mu bihugu bigira amahirwe nubwo mutabyemera ndaza nkavuga bati mwizerwa kuzana ibintu by'amashusho ngo yaki ya Yezu Kristu amashusho ya Bikira Mariya n'ibiki nkababwira nti abashaka kubyumva mujye mubyumva abatabishaka mubyihorere ibyo ngibyo nasigarana umuntu umwe turi kwiga nasigara niganiriza ariko nago Bikira Mariya ntiyabyemera
twamwemera ni benshi Yesu Kristo ntiyabyemeza ufite amahirwe ufite amahirwe arenze n'ayabandi banyarwanda hari ikintu kibi wacu tutakibwiwe tuvugisha ukuri nta kintu kibi wacu tutakibwiwe tubanze icyo bita imbuzi imbuzi zivuga ngo iki imbuzi zivuga ngo iki abantu bagiye abantu mbere ya 94 ni za 44 harya mutubwire kibeho kiramare yaje avuga ngo iki ariko hari abaje bavuga ngo ntago ari kiramare ni nyirarumaga ngo nibande kubera bwa bwemeraga cyangwa se kwa kutemera kutemera ijuru no kurwanya ijuru sibyo kiramare agenda abonekera ahantu henshi cyane ahantu natwe ejo twari twagiye bavuga amateka yaho avuga ukuntu kiramare abonekera abantu akababwira hirya no hino za kabuye n'andi hirya no hino ku isi nuva mu Rwanda kiramare agiye azunguruka abonekera abantu kumunsi ababwira ariko harimwe ababirwanya kandi bari no mu nabemera wowe uremera Imana uvuga ko ushinzwe kwamamaza ubutumwa warangiza ukarwanya ubutumwa bwa bari kuvuga ubutumwa bw'Imana bagufasha no kugira ngo babe intamenyekana tufite ibibazo ariko ni nabyo nababwiye ngo ntimukarebera Kiliziya Katolika cyangwa murebere ukwemera cyangwa se murebere ishusho ya Kristo mu muntu umuntu ni umuntu ava amaraso n'umubiri ejo atazahinduka akavuga uteze wa muntu wigishaga biriya koko oya ibya bindi mugende kuyamo murebe ibyo mvugane murebe ibyo nkoraho ko ibyo ukora ariko nibya ndizo nabagumye avuga ngo munshimisha iminwa ariko imitima yanyu ikamba kuri bakristo rero bavandimwe bayisilamu n'abandi mwese mwemera Imana afite indi myemerere igiye inyuranye ngira ngo ibyo ngibyo ni ibintu abantu bose bakwiriye kumenya kandi bakazirikana urugamba nyarwo rero kwibohoza nyako ubwigenge nyako bushingira ku ngingo y'urukundo nyarwo ese ko twigenze twagize ubwigenge ubwigenge bwacu twabubanyemo neza harimo abavuga bati ntabwo ubwigenge tubwemera n'ababirige batereye ibi n'ibi baramaze iyo batabiterura se bagumye tukaguma kuba turi mu maboko yabo noneho barabikoze ariko ibyo bakoze byose barabibahereje nk'abirabura ati mugende mwirwane noneho turebe turagenda tubiki dusigara mu maboko yacu ubwacu dukandamizanyije ubwacu okay barabutereye ko buhereza babuhereza bakanaka mu kibitera impamvu runaka ese bakanaka nibo koko bakibifite nibo bagize none se ubu nta bibazo biriho none se nyuma yabyo niba badagihari ubu abanyarwanda bose barishimye uravuga ko twese turi mu bwigenge nyabwo turi mu bwigenge nyabwo ngira ngo rero izo ngingo nizo turi buze kugira ariko ngira ngo nazisasiraga ariko mbereka ubwigenge no kwibohoza nyako ntimuzategereze umwana w'umuntu azaza kubohoza ubanze mu byumve yanyankunda kubabwira nti ndi umunyapolitike ariko nkaba umunyapolitike ugendera cyane kandi wumva politike y'isi yakagombwe no kuyoborwa na politike ya Kristo kuko ariyo politike nyayo iyisunga ngiye mba mbona na politike y'isi buriho yanakwiye no kwambuka yose hagasigara politike iyobowe n'urukundo rwa Kristo kuko ni iyo isi iravuga ngo nta rukundo muri politike ni ukuvuga ngo uzakunda umuntu kubera inyungu gusa umufiteho uzakunda umukobwa ushaka kuryama nawe uzakunda umuntu kuko afite amafaranga ashaka kumwiba cyangwa se kumwica cyangwa se kugira gute umuryarye n'ibiki ubugome n'ubugome muri rusange nubona nta nyungu mwihorera agenda apfe agwa iyo ngiyo politike y'uburyarya iyo ngiyo rero niyo ijuru rirwanya niyo yishe isi politike yo kwikubira umuntu akumva ko yafata iby'abantu byose akagenda akakumunzura yamara gukumunzura akagenda akabirya yamara kubirya akagenda akabimara abandi bagasigara bicwa n'inzara agafata amasambu y'abandi yandi agahindura ati amategeko sambu yabaye leta kandi leta ari uwo muturage kugira ngo ubone uko imwambura ugafata mwuka basenyera ngo ese abantu bose bameze neza ese tujye niba leta ishobora gusenyera abaturage ngo batubatse neza batse yo kwitahembye abakozi bayo mu buryo bungana hari ibyo wasanga hari abakozi bamwe
bari mu manegeka abandi baratumbagiye bageze hejuru birababaje rero hari abakozi nabo ubwayo ihemba nabo bari mu manege kugereranyije n'abaturage nabo bigerageje ahubwo bo bahemba leta Ikaze rero mwese bakunzi bacu bakunzi b'urugo rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda mwese mudukurikiye mu Rwanda nongeye kubaha ikaze mwese mu Rwanda nongeye kubaha ikaze batukurikira muri mu ntara zose zinyuranye z'igihugu nongeye kubaha ikaze abarundi mwese barundi ikaze mudukurikiye mwese mukomere mugubwe neza abarundi none no munsi tuhuje kwigenge abanyarwanda mwese umunsi mugomba kuwukunda ahubwo mugaharanira yuko aho ubwigenge nyabwo hirya no hino ku isi rero bako mu bihugu duturanye Congo iri mu byago imaze mu myaka myinshi si iyi ngiyi gusa ejo bundi Congo imaze gupfusha amamiliyoni n'amamiliyoni y'abantu kubera politike y'isi y'ubugome y'ubucucu y'ubugoryi yo kwikubira cyangwa kurya ibyaho karya n'iby'abandi ibyo kongo bimaze mu imyaka abantu bahunga bahungira mu bihugu bigiye binyuranye abantu bahunga mu gihugu cyabo birwa birukanka bapfa bafatwa ku ngufu abagore abana bitwa impinja kuko kugira ngo rero ibyo ngibyo n'agahinda gakomeye cyane nko ku gihugu gituranye twagombye kwishimira ibyiza cyagira kuko na kubigera kwacyo natwe nitwe abagandi namwe tubasuhuze umunsi Congo nayo iri gutunga urutoki numiza ari gutunga urutoki kuri ibyo bibazo byose Tanzania mwese mukomere cyane twomoke Kenya mudukurikira ikaze za Malawi Zambia Mozambique Afrika y'Epfo za Ghana n'ahandi hose za Zimbabwe hari abanyarwanda yose Maroc muri Amerika mwese mukomere cyane tuzamuka Amerika mukomere Nya Amerika mwese turabashuhuje mudukurikira Canada mwese muhawe ikaze Amerika inshuti zacu cyane ziriyo komere Burayi namwe rwose turabakunda kandi turabazirikana mukomere cyane abari mu Burayi ndetse twongere dusuhuze cyane abari muri Australia namwe ikaze si yose nituyizengurutse mu munota umwe turayizengurutse kandi muri kudukurikira okay turaje rero twiganirire ngira ngo ingingo nyamukuru twabanje kuziganiraho buriya ni nabira turi buganireho mbega umunano yabaga nyuma yo gufatwa navuye mu kwamamaza na nyikuru ya stade ya Rusizi agahita hitabwaho ndetse akabyara umwana w'umukobwa yiswe Irarinda wa Maria Joelle ukinganya umushiro arasabirwa n'abaturage kugira ngo abe yabona aho ko baba dore DC nakana ari imisango hano kuri Facebook ni umuntu ngo yafashwe n'ibiza avuye kwamamaza ariko ahantu yabaga yakora nibi ngibi nabyo yewe ariko abantu biruka kuri FPL ati yatugejeje nk'ubu ngubu na wararirimba ati yatugejeje aha naha naha yagize gute yatugejeje hanga n'umuntu waruvuye kwamamaza muri kumubona mu yaravuye ngo kwamamaza umukandida wa FPL inkotanyi ngo afatwa ngo nibise amaze gufatwa nibise reba hana ari kwinjiza umwana kwinjiza HBB yakora wenda aboneyeho dore inzu yiberagamo irangenge murabibona hano yiberaga uyu nawe ubu yari kuririmba ati mwatugejeje kuri byinshi abagore mwaduteje imbere
ibya bindi nababwiraga nti hari nk'abari mu manegeka harimo ndore turahona yiberaga nzere ko ari bumumenye iyo niyanzu yiberagamo yitekera yari bisa n'ibigiye ariko birahari humura ndo ke uyu nawe araririmba ko ejo bundi azaba aririmba yuko yibohoje abanyarwanda mwese mwaribohoje mwaribohoje yaracyaboshye yaracyaboshye mu myaka mirongo ingahe ati ntitukira muri nyakatsi bamwita ngo nyuma yo gufatwa n'ibise avuye ngo kwamamaza kandi daniel stade rusizi agahita yitabwaho ndetse akabyara umwana w'umukobwa wiswe Irarinda Ange Jeannine wa Maria Noelle wo mu murenge wa Mururu arasabirwa n'abaturage kugira ngo abe yabona aho kuba heza kuko inzu abamo bavuga ko idakwiriye si wowe wenyine ni benshi cyane bafite ibyo bibazo musoko munsi ubwigenge mu Rwanda tariki ya mbere kwezi kwa karindwi tariki ya mbere nyakanga tariki ngaruka mwaka kwezi ngaruka mwaka wa karindwi amateka y'u Rwanda niho yahindutse mashya Rwanda ruva muri A rujya muri B ruva mu bukoloni Sezari ingoma ya cyami Daruti muhawe ubwigenge ubwigenge ubwo ni ukuvuga ko u Burundi nabwo ni uku Rwanda mu gihe rwari Rwanda Burundi u Rwanda rufatikanyije n'u Burundi buyobowe n'Ababiligi ari bo bakoloni bacu bamaze kwirukana Abadage Abadage baratsinzwe ibyo ngibyo ngira ngo ibyo ngibyo ni amateka azwi ariko ngira ngo agenda ahindagurika ubu ngubu batayabona nk'uko bashaka ko uyu munsi ngira ngo abanyarwanda bagombye kuba bari kuwubyina bari kwishima bati twasezereye baravuye mu ngoma ya cyami bo en fait ku bwa FPR inkotanyi ngira ngo ukurikije uko ibivuga ngoma y'inkotanyi iti ntabwo abanyarwanda muri rusange n'umwe ati ubwami bwirukanwe n'Ababiligi yirukanwe n'Ababiligi umaze kwirukanwa n'Ababiligi babushyira mu maboko ya ba Kayibanda bashyira mu butegetsi mu maboko yabo okay tubyemere ngo reka tubyemere gutyo ese uko ubwami bwirukanwe n'Ababiligi ndagira mu mushyiro commentaire aha rero niho ni sinari impari no kubyumva gutyo ku mpande zose ariko reka twirebere none rukanwe n'Ababiligi abantu bamwe barahunga ibindi n'ibindi barongera barahunguka siko bahungutse bwa bwami ntibabushyireho n'umwami akagushyanga agapfa ntiyapfuye ari kuvuga ati nja gutaha niki amucyo yapfuye ami ntapfa aratanga ari yatanze none kubera iki abavuga bati umwami yakuweho n'Ababiligi kandi bari bashingiye ku mahame y'ubwami kubera iki we batamucyuye nibura mu cyubahiro bamushyire mu gihugu bamubagire bati rero mwami twarahunganye twagize gute none u Rwanda ruribohoje nawe nkuko twabanye nawe w'umusaza tukajyana ukangira ngo yarabarutaga bose garuka ariko nubwo amateka y'igihugu yahindutse akaba igihugu kitakiyoborwa n'ubwami mu cyarabaye Repubulika cyangwa se bakitera bakaganira bakavuga bati ese ko ibintu bimeze bitya niba ibintu byaragenze gutya warirukanwe n'Ababiligi kuri referendum itaremewe reka noneho dukoreshe referendum munyari twe tuyikoreshereje noneho turebe kuko uko niba bemera umwami cyangwa batemera umwami ibintu ko bitakozwe ko FPR yari ifite izo mbaraga zose ijaga ari guhitana nashyiraho ubwami bugakomeza kubera ko yari kubitsinzwe itsinze birangiye kongera igasubira mu bwami kavuga iti bya Ababiligi kubivuga ngo Ababiligi ibyo bakoze niba byemera cyangwa se nibagira gute bahinduye ibendera bahindura ibirango bahindura indirimbo yubahiriza igihugu baravugurura za stade n'ibiki byose babyita ukunda umujyi bake ariko icyo ngicyo kuki kitakozwe kandi umwami yari agihari bishatse umwami yari kuza n'umuraga ahita aba umwami ko yari akiri umwami mu buhungiro umwami yatashye yakarutse mu gihugu nta bindi bavuga byo kurwana ubutegetsi bw'abisi bitakozwe
Shobunda ari umuntu nabonye yihandagaza. Amaze igihe ngo ari gushaka ngo yiyamamaza. Ku byerekeye byagenze bitera. Nuko we nyine abavuga ati umwami yaba n'ubundi usanzweho. Nuwe ntaho bitaniye. Ntabwo ntiwamenye impamvu batabikoze. Nagumye ashimangirwe. Ariko nicyo kintu tuba tuvuga. Okay. Umunsi rero w'ubwigenge bw'u Rwanda, kwigenga k'u Rwanda kuko byabayeho kandi n'ibi ngibi ni ibintu ndakuka. Nabo barabyemera kuko ubwigenge bwabayeho. Kuko ibyo twakora byose mbibabwire. Nubwo wajya kuburana n'umubirigi ntako wamutsinda. Sibyo? Kuvuga ngo urakorera mu kwaha kwa gashaka buhake. Abategetsi ba Afurika muri ibi bihe bahawe ubwigenge. Bahawe ubwigenge. Ariko basigara n'ubundi bakorana na ba gashaka buhake mu gukandamiza abaturage babo. Mu gukandamiza abaturage babo. Nk'urugero uzumve, muzumve. Iyo hari ibihugu uzumva abategetsi bakandamiza abaturage kuko nyakubakandamiza. Abo bagashaka buhake ntibabe bagira icyo bavuga bakicecekera. Ndetse ugasanga baranatanga ibikombe, baratanga amafaranga y'inguzanyo nyinshi mu ibyo bihugu, baragira bate babihereza abo bategetsi, kandi abaturage babayeho ku munwa uteye ubwoba. Hari n'ibihugu abaturage rimwe bazahaguruka berekana bati gatoya, berekana ibibazo byabo bafite, bati dore dufite ibibazo, iki gatoya wenda ubona ari nk'abaturage bangahe. Ya bihugu bigahita bihaguruka mu gukanda abo bategetsi cyangwa se mu gufatira ibyemezo ibyo bihugu muri gukandamiza abaturage banyu. Nk'urugero muzari nko kwa Kadafi uko byamugendekeye, abaturage bari bakize bameze neza bagize gute. Ariko uzare ibihugu abaturage barahaguruka ari benshi ariko bya bihugu bikomeye ntibinavuge. Ngo n'ubu hari aho muri kugenda mubibona. Aho wibwira ko wenda nka biri muri Kenya. Iyo biza kuba biri nko mu Burundi n'urugero, Abarundi bahagurutse kuriya bari kurwanya ubutegetsi bavuga bati ntidushaka perezida uriho. Amerika ibyahagurutse, Abafaransa bahagurutse, Abongereza, OTAN yose yahagurutse, ibintu byakomeye. Ariko muri gihe yuzuwe ko hari n'uvuga kandi abaturage uzi ukuntu bahagurutse kubera ikibazo cy'umugati. Nibyo rero nkubwira ngo si uko bataba bireba, ahubwo ni bya bindi umuntu abantu barabahereza bati mugende, ariko ntimumenye ubwenge ngo muvuge muti, ahubwo tukajya mwira ngo tugomba kwishakamo ibisubizo ngo dufite imbaraga zacu, ngo tufite imbaraga zacu n'ibiki byose. Ariko mu by'ukuri abenshi n'ubundi basubira inyuma arabwenge cyangwa se mu buryo bugaragara bakajya kugambanira abaturage babo kugira ngo bakomeze bagume ku butegetsi ibihe birebire. Ibyo ngibyo rero ngira ngo ni ibintu twese tugenda abantu benshi bagenda babona muri rusange. Ntabwo ibyo ngibyo bishobora gutuma bigaragara. Ari byandi navuze nti ubwigenge bw'Abanyafurika cyangwa ibihugu byagiye bikoronejwe, kwigenga byarakozwe. Abazungu bati mugende mwigenge, ariko hazamo ubugambanyi. Ubugambanyi mvuga rero njyewe impamvu ibyo ngibyo mba mbishingiraho, niyo abantu barajya bava mu ngoma za cyami bakava mu za gihake, mu za gikolonize n'ibindi byose, bakagenda bavuga bati abazungu bari badukora ibi ngibi none ubu ngubu byavuyeho. Ugasigara none utakorera abanyagihugu ibyo wagombye kubakorera, n'ubundi basigara mu bukoloni bwawe. Usigara wikomporuta nk'uko Matsibihugu nawe. Sinzi ubutegetsi bwa Matsibihugu kuko ari bumeze, numva ngo habagaho niba ari ishiku n'umujishi cyangwa se niba ari biki n'ibikoko n'ibiki byose kubwo ubutegetsi bwa Matsibihugu. Ariko se mu by'ukuri turi kubana nk'abanyagihugu. Ese kubera iki tutagenda ngo turebe ibyo bihugu uko byo bibanye n'abanyagihugu cyabo? Kugeza iyi saha tuba dufitanye imibano n'ibihugu by'i Burayi. U Rwanda rufitanye umubano n'ibihugu by'i Burayi, za Amerika na za hehe. Ese turakora nkabo? Biriya bihugu byariyubatse ku buryo umuturage cyavuze cy'ibitegeko bikora icyo bita amatora bidafunze ushatse kugerageza kwiyamamaza, bidakubise ushatse kugera kwiyamamaza.
bidashimbi ibyaha ushaka kugira ngo ajye kwiyamamaza Trump kugeza yisangira ngo Trump yabaza ari kwiyamamaza ari mu Rwanda nibyaha ari kuregwa cyangwa yanashinjwa ariko baramwubashye nk'umuntu ushaka kugira ngo ufite ibitekerezo yagira icyo bimarira igihugu ubu ngo mu Rwanda babanje kumuzirika Biden ari uri kwiyamamaza wenyine ngo wabaziritse cyangwa mu bindi bihugu bya Afrika bindi ariko kubera guha agaciro ibyo umuntu ashobora kumarira igihugu biriya bihugu byinshi abashomeri barahemba ese mu by'ukuri ni ibiki bafite birusha ibyo twebwe abanyafurika bafite aha ngaha reka dushingire wenda ku byo aba bari ku butegetsi mu Rwanda bavuga baravuga bati ubukungu bw'igihugu bwagiye buzamuka mu gihe isi yose yabaga iri kurira ngo dufite ikibazo cy'ubukungu buri gusubira inyuma u Rwanda rwo rwabaga ruri kwirata ruti twarazamuza twateye imbere ariko duhere ku uwo muntu arindi kubereka mu kanya wagiye kwamamaza akabyarira yo reba hantu niba hantu n'abandi icyo twagiye tureberaho nkaho twakwiza ibyacu imyaka 30 irashize sibyo uraje ufashe igihugu usanze abantu bafite uburyo bubwabo biremeye cyangwa se bakoresha mu buhinzi mu bworozi mu biki byose bituma barya bagasagura amasoko ndetse bikanarenga n'amasoko bakanabimena nka wavuze uti se ibi bintu aba bantu bamena mu masoko ko dusanze ibintu bimeze gutya na gutya uhabifata none tukabibyaza umusaruro twabicuruza hanze ahubwo uti reka njye kuzana ifumbire muri Ukraine muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika erega burya ngurira byinshi ukabura n'ibyo wari ufite ko by'ukuri unanagendeye kuri icyo ngicyo turi kugenda kuri politike ya matsibihugu kandi turi kwica politike yacu muzareba ifumbire yazi aho ifumbire yaziye muri rusange urebe ukuntu abanyarwanda bari kurumbya hirya no hino mu gihugu kandi ngo bari kongera umusaruro aha harabaje kuvuga bata abanyarwanda bariyongeye ntaga abanyarwanda biyongereye ku rwego rw'uko batari mbere niba nkubwira n'umuntu ibiryo byaramenwaga byaramenwaga n'ukuvuga ngo ibiryo byari bikubye nk'inshuro 10 abari mu gihugu kuko n'inka zararyaga n'ibiki byose amata agatangirwa ubuntu n'ibiki byose niba byari kubye nk'inshuro 10 nubwo byakwikwiye inshuro 3 yanshuro ya kabiri ubu tuba turikiri no kubimena iyo bataza n'uburyo bwo kunaniza abaturage kubaka ibishanga tugiye kubaka ibishanga tubihinge mu ibingibi ibindi tubihinge mu indabo ese reka mbabaza indabo muri rusange kuvuga ngo uzambura abantu ibyo uzahinga uzambura abantu uhahinga indabo numara kuhahinga indabo numara kuhahinga indabo zimaze iki no kuzijyana ngo mu mahanga ngo kuzijyana mu mahanga kugira ngo izo ndabo zifite umuntu umwe zigomba kuzateza imbere ariko abandi benshi ngishanga cyangwa nkabona abantu miliyoni bari kwicwa n'inzara ati ahantu abantu bahigaga ibirayi bakarya bahigaga amasaka bakarya mugende muhahinga icyayi kitanywebwa n'abanyarwanda ngiye kuri ngereka mabwiza ukuri ushobora no kugaruka kuri ngiye ndashaka umuntu dushobora kudebata n'umuntu cyangwa tukajya mu kiganiro mpaka akambwira ukuntu icyayi gishobora kuruta ibirayi cyangwa se gishobora kuruta amasaka n'ibindi ahanga ugiye kuvuga ngo kizazana amadovize gute se icyayi ushobora kumbwira ukuntu kijya kuzana amadovize urajyana icyayi ho kuzana ariko uzagisigayo uzana umuceri wo muri Pakistan n'ubundi yasigayo wenda uwo muceri wo n'icyo kurya uzagenda utange cya cyayi ayo madovize uyabone uyagure imbunda ugiye kurushanwa n'abandi ari byo mvuga nti ayo mafaranga n'ubundi urafata ibyo abanyagihugu bakagombye kurya ukajya kubigurana ibindi bidafite icyo urajya ajyana ujya kubagurira ifumbire ze yica ubutaka kandi wari ufite politiki yo korora n'ibiki byose no kuboza ifumbire ukagenda ukayishyira mu murima kuki utiga ibyo ngibyo noneho ngo nabo bazeho ko ibigiye iyo baje kuguraho ko baje kubigura ari ibintu bya exe by'umurengera abanyagihugu ku buryo batishwe n'inzara urafata imiteja ufata imboga ufata imbuto ngo nibyo mubwira ngo uko byagenda kose kubera inyungu z'abantu runaka biranga bikagaruka muri bya bindi byo gusigara muri cya gihombo
kubera iki kubera ya politique y'abampatsi ubugomya itugonganisha igihe cyose ari byo twagiye tugira ari byo twagiye duheraho uvuga nti ubwigenge nyabwo tubune ngo azaba ari kwibohoza cyangwa se biki ubwigenge nyabwo bugendana n'urukundo ruri hagati y'abaturage abaturage buriya mu baturage nari kuvuga ngo abaturage reka mbita abanyagihugu buriya president nahise mumanura namugize umuturage kuko nari n'umuturage nk'abandi n'izo nzego zose kubera ko izo nzego zose zigomba kuva muri abaturage zikajyaho gute zikajya abaturage kuko bazitoranyije bakajyaho batavuze bati tugiye kurega gatuza zatuza ukwegereye ukubite kugira ngo utanamukoraho president meya ministre depute niki bagombye kuba ari abantu b'abaturage babana n'abaturage basangira n'abaturage bamanuka nabo bakaganira kugira bumve n'ibitekerezo byabo utagomba kujyayo werekana ko ufite ibikabyo cyangwa se kubakanga cyangwa kuko ntiwanamwumva aho ukumva ko isaha n'isaha yashaka yakubwira ati ibyo uri kudukorera ntabwo bihwanye no gushaka kwacu cyangwa ibyo dukeneye vaho dushyire hundi ukemera ko uri umugara ugatuza naho kumva ko niba abaturage bakweretse ko ibyo uri kubakora biri mu bitari mu nyungu zabo aho buti mufata abasirikare babarase cyangwa se abapolisi cyangwa se abaki byose ibyo ngibyo mu byukuri uburi gukora n'ubundi muri bwa gukora nibwo gukoroneza abaturage bawe cyangwa se gushaka kubakoresha icyo ushaka uko bo bari kubona uri kubahombya nk'umuntu bashyizeho kandi bumva ko wahagombye guhagarara inyungu zabo neza iyo utangiye kubica uburi guhagarara inyungu zabo ibyo nibyo biranga bwa bwigenge twahawe ibyo biranga bwa bwigenge bwahawe uzi uri ubutegetsi ugatinya gukora ibyo ngibyo ukajya mu mazu y'abantu ukarimbagura ukajya mu bantu ukica ukajya mu biki byose ugahangayikisha ukajya mu myaka ukarandagura ukajya mu bantu ugakenesha ubucuruzi bagombye guteza imbere ukirwirwa ku bantu n'ibiki n'ibindi mu by'ukuri ubuvuga ngo abo bantu barigenga barigenze barigenze twarabuhaye ku bw'abazungu nicyo kintu n'umuntu gihagazeho nk'umunyapolitiki ariko twarabwambuwe kuri twebwe ubwacu twarabwiyambuye dusigara ubwacu ari twebwe bakoloni bacu ubwacu twikoroneza twebwe ubwacu tukajya gutira imbaraga muri za bandi muri ba bandi bampatsa ibihugu tujya kubatira imbaraga gute amafaranga abanyagihugu bahagombye kurya turagenda tujye kuyagura imbunda zirahenda tuyagura indege z'intambara amato y'intambara n'ibindi tujya kubaho ibyasha biteye ubwoba urumva byo kuza gukangisha abaturage bacu kugira ngo atazagira umuturage uza kutuvuga byo kujya kurwana n'ibihugu hagati y'ibihugu nk'aho byakagombye kubana kugira ngo bibanirane abaturage babane neza bakire umusaruro nyawo basaranganyije turubwo nibwo bwigenge niwo musaruro w'ubwigenge turi kubona ubu ngubu ku itariki ya mbere nta gukurikije ubukungu bw'ibihugu buriya mujya mukurikira n'abantu burya abanyarwanda ntago bagombera abadogiteri bo ku rwego rwo hejuru kugira ngo bamenye uburyo bahinga kuko abanyarwanda bahinze badafite n'abadogiteri kandi bareza ari guhera kera haba no guhera ku bwami na zahe hose muba ko abanyarwanda beza ariko mujye mukurikira no kwiga nabyo kuba wize amateka y'isi yose ukabihuza mujye mukurikira nka rusa mu nama nawe agenda atanga muzumve nawe hari ibintu akora ari gukebura nawe gati ibintu ntabwo byagombye uzajya ageze ku kintu cy'ifumbire mvaruganda yagira kubikorera amatsi ibihugu kumva ko amatsi ibihugu yaraje yinjirira neza mu bategetsi mu buryo kugira ngo mbega agaruka inyuma abo bategetsi rero bajya gusha izo mbaraga zose bagomba kuzishakisha mwabo bampatsa ibihugu tukaguma muri bwa bukoroni bwa mpatsa ibihugu akoresheje ba bategetsi bitwa ko tuba twitoreye wavuga uti to mu byo twemera rero kandi tugize mba mbona nka Afurika kugira ngo inanatere imbere yewe ikwiriye kugira ubwirinzi ariko ubwirinzi buturutse mu bwenge bwabo mu mabuye yabo no mu bikoresho byabo uzumve nk'amatelefoni iyo bavuga ngo ziriya nganda zikora amatelefoni amabuye ziza kuyiba muri Kongo ziyakura muri Kongo kubera iki z'urwo ruganda rutaba ruri muri Kongo imbunda zikorwa amayiraniyum n'amabombe atomike yose za iraniyum ziri muri Afurika kubera iki Afurika ikomeza kuguma mu bwo bucakara bwabo ngabo nkaho yabashyizeho itegeko ati muze mubikorera aha ngaha muntu atwigije tukagenda tubakuraho ubwo bumenyi
ariko kubera bwa bugambanyi mbabwira bw'abatuyobora cyangwa se ibyo twana kwita ninda nini cyangwa se no gushaka kugira ngo ugume ku butegetsi uzagumye ukanda muri kumwe ariko hatari mu icyo ngicyo ibyo biterwa n'iki rero banyarwanda banyarwanda kazi byose biterwa na ya politike nababwiye ngo y'ikinyoma yuko muri politike nta rukundo ahubwo ari inyungu nitugumya kugenda kwirukanka rero inyuma y'iyo politike nta rukundo ahubwo ari inyungu n'ubundi tuzakomeza mu icyo kimwe bibazo abantu rero bose nababwira ngo abantu nigarukiye ku banyarwanda nyirizina muri gukora amabara n'amahana akomeye imana iti ndi imana ifuha singereranwa nta n'ukwiriye kungereranya n'undi wari we wese warangiza ukaririmba uti azabazana Yesu azabazana n'abari kure bose Yesu azabazana yandirimbo azabazana Yesu yarangiza ugakuramo Yesu ugashyira mu izina ry'umuntu uri umuntu umunyedini uri kwitira ukaza ukanaka n'impanga ya Yesu imana imana yahaye Rwanda waje mu ishusho ryandi kuko murumva ibyago muri guteza ahubwo Rwanda na kwa gufuha kw'Imana imana yavuga ngo si ntabwo ngereranwa mbye ndi nka president wa Repubulika ukibeshye ugashaka kungereranya cyangwa se cyangwa ukora koze ibikorwa nabikoze kubera imbaraga z'Imana ariko ijya kungereranya kuko uburyo uri kunshyiraho ibibazo bikomeye cyane uri kuneza uburakari bw'Imana kandi uri guteza uburakari nawe ukumva ukicecekera ati murajya gusenga ubukene muragira gute mperuka nkamugira gute ariko muzi Imana icyo ari cyo impamvu y'ibibazo byose tubirimo mu Rwanda impamvu ibibazo turi muri Afrika turasenga ariko ntago tuzi iyo dusenga ahubwo turasenga Imana twanyuze twaya no gusenga umuntu kwa gutandaraza nkumva nkunda kubabwira kubera ubwoba bwaretse mu bantu b'iyisi bwa bwoba rero ubwoba butuba ubwonko mujye mubimenya ntabwo ugomba gukeza umuntu w'isi gusa ugomba kubaha umuntu w'isi nawe akakubaha yagusuzugura ukamucisha mu nzira nziza ukamugarura neza nawe ukanamusuzugura mu bibi ari gukora kubera ko abanye ntabwo wakubaha ibibi ari gukora ariko akabaho kubahana ku bantu bose bafite ibyiza bahuriyeho abanyarwanda mu ngeri zose rero ntongere bibabwire uko turi kose twese benshi ntabwo turi mitima igoroye ntabwo utaba mitima igoroye nuko twese turi abantu nyine duhurira kuri ya kamere muntu ariko tugomba kuganza kamere muntu tukinjizamo kamere Imana niyo izavuga ngo ubwigenge nyabwo burya muri rusange unahereye aho n'ubutangwa n'impuhwe za Kristo impuhwe z'Imana mujye mwumva ikintu bita impuhwe z'Imana abantu benshi na burya nta n'umuntu udakeneye n'impuhwe z'Imana nicyo dukeneye cyane kugira ngo twumve ko twigenze nyabyo dukeneye impuhwe z'Imana sibyo kugira ngo twumve ko twibohoje nyabyo dukeneye impuhwe z'Imana FPL ikeneye impuhwe z'Imana dukeneye impuhwe z'Imana natwe twese sibyo bakavuga bakeneye impuhwe z'Imana bande bakeneye abakire bose ba bandera ba Bill Gates bakeneye impuhwe z'Imana ba bandera ba Musk Elon Musk bakeneye impuhwe z'Imana kubera iki bazikeneye kubera iki bakeneye impuhwe z'Imana kubera ko umuntu ngo ni agasimba gakura kavuka karira kagakura kaganya kagapfa gataka nk'ibyo bintu rero kugira ngo uzavuka utarira kurira wenda kuko utabizi uzarira kera kugeza ahantu mu yindi miriye ikuhindura ukundi uzarira ari gukura uganya kugira ngo kuganya ukeneye impuhwe z'Imana kugira ngo gupfutaka ubabaye ukeneye impuhwe z'Imana kugira ngo kurengere mu bwo buzima bwose uzapfuri muri Kristo kugeza isaha ibyo mbabwira ngo na FPL kumva ngo abantu barayitinya ngo ni igitangaza cyangwa se ni iki ati tujyane atwe igihugu dufite igihugu gitoya ntabwo tuzakirwanamo tuzagira tuzarwanda mu binini aho niho mbabwira naho hakeneye impuhwe z'Imana kubera iki kubera ko iteka n'iteka uricara wumva ko uzarwana nubwo utarwanira mu gihugu cyawe ariko wibuke ngo ntabwo abanyagihugu bawe bazabura gupfa nubwo utakirwanira muzarwanira mu cy'abandi kubera iki abo uzohereza ni abasore n'inkumi bo mu gihugu cyawe niba agenda ntabwo bazagaruka bose n'igihe bose bazashirira ukohereza y'abandi hari abazapfa mu gihugu cyawe
uzica kubera ko batazabashyigikiye yuko abana babo bashiriye aho ngaho kubera ko ubishyigikiye utagiye ngugoyo cyangwa umwana wagiye cyangwa sundi harabo basirikare haraba tazagiye babasirikare azabwa ati ibi bintu cyakoze ukumva ari ijujuza utari kuturwanya umwice umunyapolitiki umwice iki niyo mpamvu nakubwiye ngo guhera kuri perezida guhera ukore wese akeneye impuhwe z'imana kugira ngo za mpuhwe z'imana zimanuke zirwanye zihangane na za ntambara zose uri kumva wakwishoramo cyangwa se umva wajyamo ahubwo zize kukuturisha no kukubanisha ndetse no kubanisha babandi bahora barwanya iteka n'iteka byanze bikunze rero niba abanyarwanda tuvuga tuti kubera ko u Rwanda ari rutoya tuzarwanira mwumva nakunge sindimo muzarwana muri Congo iyumvishe ko kurwana muri Congo no kurwana mu Rwanda ahantu bitandukaniye kubera ko bazarwana muri Congo n'abanyarwanda n'abazapfira n'abanyarwanda n'imiryango izasigarana intimba yabo bagwiriyo n'abanyarwanda bishatse kuvuga ngo aho warwanira hose hose nubundi muba muri gupfusha twibuke ko none nayo ishobora none ushobora kubitekereza gutyo nayo igakora reaction none niba uvuga uti ntimwarwana nayo ikaba ntumenye ukuntu ibintu bigenze ntuvuga uti hari abaturage barahunga ku bwinji n'ibiki ukabona bihindutse ukundi bibaye ibibazo bindi ibyo byose nibyo mbabwiye ngo bikeneye iki ibyo rero bikomeza muri izo mbunda zose ziri kurwanishwa ntazi icurwano muri Afurika cyangwa mu Rwanda n'icuri imbunda Kongo n'icuri byose biraturuka hehe kwa matse fati bwo akeneye iki akeneye n'uburyo ko muzahora mu Rwanda kugira ngo abone icyashara cy'imbunda wose urumva mwaribohoje cyangwa ubwanyu murakiboshye imitima yanyu iracyaboshye umuntu wese ugifite rero muri rusange umuntu ugifite umutima wo kurwana cyangwa se ugora abantu no umutima ubukiboye ari byo navuga ni nge burya ibi bintu byo guhindura ubutegetsi nka buri Amerika nuza natsindwa Biden Trump akajyaho hari ibintu bizahinduka bitewe n'uko ibintu byari bimeze muri icyo gihugu ariko bikomeje kuriya bakomeza muri wa murongo nibyo navuga no mu Rwanda ubutegetsi buhindutse abajyaho bashobora kubana neza na Congo bakabana neza n'u Burundi kubera ko ubutegetsi bwa buhindutse ariko bikomeje bigenda muri wa murongo bipfa bigumya gupfa gutyo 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 igitugu gikomeza kwa kundi akarengane hagumya kwa kundi abakira bagumya kuba babandi n'ibindi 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 ariko tuvuge nibyo mbabwiye nk'urugero nk'ubu ari njyewe wiyamamaza ngafata igihugu abantu benshi bazamuka ni babandi bo hasi rubanda rwo hasi rumwe twagendanaga rumwe turi mu bibazo rumwe rwagize gute nabo bazamuka bakagira gahenge kuko twa dufite politiki y'abantu bamaze kuminuka bamaze imyaka 30 bakora babaye abasaza ariko badashaka kuva mu butegetsi tuvuga tutabo ngo bahagombye kugenda bakajya kwihangira imirimo ndetse bagaha n'abandi basigaye ibyo ngibyo rero byose nababwira ngo kwibohoza nyako cyangwa se ubwigenge nyabwo wenda kwibohoza tuzabigaruka ubwigenge nyabwo bushingiye ku rukundo rwa Kristo urukundo rwa Kristo rero rukomba kuba hagati yacu kugira ngo bwacu two kugumya kubohana kuko dukundana ntago twabuhana turacyaboshye rero turacyari mu bukoroni bubi cyane ubukoroni bwacu bwacu dukoronezanya binanarenze ngiye ubwo nkubwira ngo nubwaba buryo umunyamahanga yagukoronije ubona ko ari umunyamahanga ariko gukoronezwa na mugenzi wawe ni ikibazo gikomeye byangaruka ku itegeko ry'ubutaka harishimangira ni gute umuntu ubutaka urabufasha ubwise ubutaka bwite bw'akarere akarere ni iki akarere ni amahanga n'undi muntu wita akarere kugize umuhaye kandi ari umutungo we bwite kandi umutungo w'umuntu ari ntavogerwa icyo kintu cyo kizirikana kuki umushahara wawe utawe se umushahara bwite w'akarere kuko ukore ariko umuturage wajunguje warwanye akagura ubutaka bwe ariwe ubwo ari kubyaza umusaruro ukaba umwambura ukaba ubw'akarere icyo kintu mujya mukizirikana ejo bundi abana nutazabukiriho abana bawe bazabirukana bati ntura ko so yasinyiye ko ubutaka atari ubwo akarere yakodeshaga kubera ko ayo mateka amaze kuyandika kera niho biganisha buriya mu myaka 30 iri imbere abanyarwanda bose umwana wajya aza kuburana ubutaka ajya avuga ati dore n'ubwo akarere dore ko ntuzo dore amasezerano so yasinye ngaya bakandi bakayakwereka okay ndumva rero twigarukiraga ko umunsi w'ubwigenge ariko reka mbabwire ngo tukunde ukunde wagiyeho nubwo bavuga ati ubwami bwarirukanwa ariko namwe ntimwaje ngo mubushyireho namwe ntimwabworoheye
ndabworoheye iyo mubworohera nibura tuba turi kubaza uti ko ibyo muvuga mufite ukuri ariko namwe ntimwabworoheye kwigengeraho rero ukomba kundwa ukavuga tuti nibura byararaniho kubaragenda iyo bagumya kuba bimeze gutya ntari kumenya ku bintu biba bimeze ariko tubusigasire mu buryo bumeze gute tubusigasire dukundana abahuta abatwabatutsi abakiga abanyenduga abega abanyiginya abaki bose utwo duce twose tw'abantu wumva ahubwo duhinduka tuvuge tuti twese turi abantu umwe dukwiriye gusamukira hamwe kugira ngo duteze igihugu cyacu mu mujyi umwe no mu myumvire imwe ishingiye ku rukundo nyarwo nyarwo mu matorero anyuranye mu madini anyuranye aho kugira ngo twese twumve ko tuzakurikira guhumya umuntu uvuga ngo nibi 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 ngubwo ngubwo ubwigenge nyabwo dukeneye ku banyarwanda n'ubwigenge buzuri buhunzi ubwigenge buzira gukeneshanya ku bushake wari umukiri ugasanga kubiswe hasi mu mayeri menshi cyane hagiye mu byumva kuntu bataka bahagi babacuruzi numviza ari umucuruzi wo kugisagara ngo watangiriye ku muceri usya niba ari mwise kuru akagarana imiceri bakamwe batubaka inganda amara kubaka inganda bakamuhombye naramwumvise ibyo byose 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 rero ngira ngo nabwo nibwawe ni ya sorte y'ubukoroni ubwigenge nyabwo rero bugomba gushingira kuri rwa rukundo nyarwo ruzira guhombya naro zira kwambura umuntu ibye ruzira buhunzi buzira guhungeta buzira kwikanyiza no gukinisha abantu ahubwo twese tugashaka icyo bita gukirira hamwe uko byabimeze kose Imana ibarinde rero nimwizerwa Silva Perezida Peace imbere kuri Kigali mu Rwanda Kigali na kagaruka kugira ibihe byiza ciao Timbagira Maria Timbagira ngwa na na ukeze kwa gurai kaze Timbagira Timbagira Maria Timbagira na na ukeze kwa gurai kaze Timbagira wajeze no mu Rwanda Ukeze mu gitege kwa gurai kaze Ano, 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 ano